Abayo TV. Twongeye kubasuza mwese abakomeje gukurikira channel yacu ya YouTube. Nkuko bisanzwe rero tugiye gukomeza filime yacu yitwa Akaruta Akandi. Tukaba tugeze kuri episode yayo ya 7. Ese ni waba utarakora subscribe kuri channel kandi aho hasi mu ijambo ritukura subscribe, rahit ubona akantu kameze nk'inzogera, uga kandemo ubundi uzajya ubona notification uko nzanye episode shyashya uhita utanga abandi kuyibona. Muri episode ya 6 duherukana Jovi yari kwiyerekadura. Ese byaje kugenda bite? Reka nkomeze mwiyumvire. Ngira ngo muribuka ko Jovia yari amaze kwihindura uruyo karunini cyane, ndetse rwasamuye umunwa ngo rugire icyo rubwira Dura. Ese byaje kugenda bite? Nimucikwe. Uruyoka rwateruye ijambo ruti byari inzira ndende kandi igoye kugira ngo tubone umuntu twakoresha wujuje ibyangombwa byose twifuzaga, kuko tutashakaga umukiranutsi wuzuye cyangwa umunyabyaha wuzuye, ahubwo icyo twashakaga twebwe twashakaga umuntu bivangavanga ku buryo twamugereranya nk'inzu mberabyombi cyangwa se agacuramo. Erega nubwo gukorera Satani bitagira inyungu ariko biravuna, kandi nubwo ingororano z'ibyaha ari urupfu no kuzajya mu muriro utazima, rwose ntimugire ngo Satani yakwemera ko mubigeraho biboroheye, kuko mushobora kuvumbura ko bya bintu nta mumaro bifite, kandi nyamara ari ingenzi mu kugusha benshi mu byaha no kubarimbuza kugira ngo umwanzi Satani azabone abo yisasira mu nyanja igurumana. Niyo mpamvu buriya ushaka kujya mu kabari agomba kuzajya yishyura, ndetse yanasanga y'indaye kugira ngo imwemerere ko bakora icyaha cy'ubusambanyi bikamusaba kuyishyura amafaranga runaka, kugira ngo nubwo ibi byose biba byerekeza umuntu mu kuzimu ntazajya yumva ko ari ibintu bibi, kuko aba yabitanze amafaranga ye bizajya bituma bifata nk'ibikorwa by'agaciro, kandi nyamara ari ukwicukurira urwo bazagwamo. Kandi niko kuri Satani ajya yigisha abantu kumukorera bashukishije kubereka agaciro katariho, nyamara ibintu bye bimaze akumvisha umuntu ko kujya mu rusengero nta mumaro, kuko binjiramo batishyuye ndetse wanageramo bakagutegeka gusinzira cyangwa kurangara kumvisha ko nta mpamvu yo kwikaranga utega amatwi ibyo bigisha cyangwa baririmba mu rusengero, kuko kesha ububona ko utari mu ishuri risanga ngo bigutere ubwo bavuge ngo wenda ejo bundi nibankoresha ikizamini nzatsindwa. Oya, rwose ni ukuri kwinjira mu rusengero ubona ntacyo bivuze, ubona bidahenze, ubona ari ubuntu, mbese bigatuma nta gaciro wabiha nk'ukuntu kwinjira muri club night biba bimeze, cyangwa se kwinjira muri lodge uko biba bimeze, cyangwa se kujya kugura indaya uko biba bimeze. Mbese rero ibyo bigatuma rwose ubona ko nta gaciro bifite. Ariko ibyo ndagira ngo nkubwire ko ari amayeri ya Satani akoresha kugira ngo akwereke ko ibifite agaciro watanze y'amafaranga ari byo by'agaciro, kandi nyamara ari byo kwigura icukurira urwoboro kujyana gihinomo. Uru ruyoka rero rwakomeje kubwira Dura ko bamukoreye igerageza ryose bagasanga azabavira mu mukozi mwiza, ndetse rukomeza kumubwira ibikorwa byinshi agomba kuzakora, maze Dura biramurenga kuko yumvaga harimo amakabya nkuru ibyo yabwirwaga bitarashobokaga. Rwose nyamara kimara kuvuga ko bidashoboka, rwa ruyoka rurongera rwihinduramo Jovia, maze Jovia ahita abwira Dura ati ibyo ubonye byo kwihindura inzoka ni agatonyanga mu nyanja mu bikorwa wowe uzakora, kandi icyo nakwifuriza ni ukuzakora umurimo ushinzwe ntabyo kujenjeka, kandi wibuke ko iyo utsinzwe mu gukorera Satani hari ibihano bikomeye ugomba kubona. Dura kimara kubyumva ati none se ubundi ubwo ninkora neza nk'uko bisabwa bazampemba iki? Jovia ati wakora neza wakora nabi ibyo kwa Satani byose ni kimwe, uzagororerwa kujya mu muriro utazima kuko ari ryo herezo ry'abakozi ba Satani bose, naho ibyo guhembwa neza ukorera Satani ntubitegereze, kuko iteka ryose ibyo Satani atanga bihoramo amarira cyangwa amananiza runaka kakubuza guhora wishimye, kandi buriya nabo bandi baza gushaka ubukiri kuzimu. Nubwo Satani yabaha ibya mirenge ubabonye wese akabona ko bahiriwe, ariko Satani ashakisha uburyo abakorera impamvu izatuma bahorana agahinda, kuko abenshi abasaba ibitambo bikomeye kugira ngo abagezeho ubwo bukire, kandi ugasanga bambuye ikintu cyangwa umuntu w'agaciro mu buzima, ku buryo nubwo waba umukire bingana gute ariko uzahorana agahinda kubw'igitambo wakundaga ukagitamba ngo ubone ubwo bukire. Ndetse akenshi uba wumva wasubiza ibihe inyuma, ni ukuri rwose utakwemera kongera gutanga icyo gitambo, ahubwo wakwigumira uko wari umeze mbere y'uko utanga ibyo bitambo ndetse n'ubwo bukire bukarorera. Turati noneho ubwo bivuze ko nzarimbuka? Jovia ati ni ukuri wabimenye. Durati ariko rero njyewe ni ukuri sinigeze nemera gukorera Satani, ndetse nta n'ubutunzi nigeze musaba nk'abo ngabo uri kumbwira. Jovia ati
Kubyemera ntibisaba kumanika ikiganza ngo birahirire, kuko burya kwa kundi wakoraga ibyaha nkana kandi uri umuririmbyi, nyamara ugasanga uhora usambanya abakobwa n'abagore b'abandi, burya rwose wari urimo kwimenyereza umwuga wo gukorera Satani, ndetse buriya wari wanamaze gushyirwa ku rutonde rw'abakozi beza ba Satani bamukorera ku manywa na nijoro. Durati: ariko nzi ko nubwo nakoze ibyaha byinshi, ariko imbabazi z'Imana ziracyariho, kandi nzisabye nazihabwa rwose nkazajya mu ijuru nk'abandi, kuko ndabizi neza ko uhije ibicumuro bye atazagubwa neza, ariko byatura kabireka azabibabarirwa. Jovia ati: yego, niko kuri rwose, mwaturirana byaha byo mu mitima yanyu maze musabirana imbabazi kugira ngo mwezwe n'amaraso Yesu Kristo. Ariko nyine ibi birareba abasenga by'ukuri kandi banafite umuntu ukijijwe wo kwaturira ibyaha, none wowe nta wundi ufite wo kuza kwaturira ibyo byaha uri kumbwira, kuko muri kumwe n'ingiye w'umudayimoni kazi Jovia, none se uburaza kwaturira umudayimoni kazi ngewe ngo ngusengere? Eh, kandi ngewe nanakijijwe? Ngaho mbwira se Chore, ubuse durarasubiza ngo iki? Ubundi se ari wowe buwasubiza ngo iki? Ubuse koko wakwaturira idayimoni kazi ngo ni Jovia ngo rigusengere? Ubuse wagenda? Yewe, reka mbabwire, iyi nkuru ntayihuriye n'ukuri kwabaye ahantu hamwe cyangwa ahandi, ahubwo ni igihimbano cy'umwimerere turi guhimba mu buryo bwo kwamamaza ivugabutumwa mu buryo bunyuze mu ibara nkuru rihambaye ubwonko bwakira nka sinema. Rero nimba wifuza kuzamenya ibyakurikiyeho ntuzacikwe na kamwe, turacyari mu itangiriro, inkuru ntago turayinjiramo neza rwose. Kandi nimba wifuza kubana natwe, kandi aho hasi mu ijambo ritukura subscribe, nangiza urahita ubona akantu kameze nk'inzogera imbere yaho ugakandemo, ubundi uzajya ubona notification uko nzanye episode shyashya uhita utanga abandi kuyibona. Ngwino dusangire kandi tubane neza muri uru rugendo rugana mu ijuru. Murakoze cyane, mbifurije kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Imana irabakunda cyane.